dusohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari igihe kigera ukabona ibintu ntabwo bimeze neza, ariko wakibaza impamvu ukabona ntabwo isobanutse. Aho ushakira ikibazo ukabona siho kiri, kuko impamvu ubona atariho kiri ni uko igisubizo cyacyo utakibona. Iyo ushakiye ahantu ikibazo ugenzi bikunze ukahamenya inkomoko y'ikibazo runaka gihari, ugenzi bikunze uhita ubona n'igisubizo. Nubwo utahabonera igisubizo aho watahuye ko hari ikibazo, ko hava ikibazo, ariko igisubizo kibona mu zindi nzira. Rero igihe ubuze igisubizo ni igihe ikibazo wagishakiye aho kitari buryo. Kuko iyo wamaze kumenya imizi y'ikibazo, umenya n'uburyo wagisubiza. Ariko iyo uri gusubiriza ikibazo ku mutwe wacyo, ntabwo igisubizo kiba gihamye kubera ko utagiye mu mizi y'ikibazo. Hanyuma ukabona ntibimeze neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nigeze kubabwira ukuntu ufata tungurusumu n'umunyu ukabishyira mu kirahure, ukabiraza hafi y'uburiri ku barara ku buriri butari ku gitanda, ku barara hasi. Iyo ukunze kwibasirwa n'ibintu by'imyuka mibi, birafasha cyane. Ibintu bikwataka nijoro ntabwo byongera kukwataka. Hanyuma y'amazi ushobora kuyakaraba, kuyavanga nayo uri bukarabe umubiri. Kuri uwo muntu ukunze kwibasirwa n'abagabo b'ijoro cyangwa abagore b'ijoro, birabafasha cyane, ko n'uburyo baza kukwataka ntabwo bungana n'ubwo bazaga nta kintu na kimwe wakoresheje. Kandi biriya bintu ni bibi, aba bagabo b'ijoro, abagore b'ijoro. Kugira ngo uzakore gahunda zawe zijye ku murongo, ufite bano badayimoni, ntabwo bipfa gukunda pe. Ubuziritse, ubuhambiriye, ububoshye, ubutabye, mbese mwibaze namwe abagabo b'ijoro cyangwa abagore b'ijoro. Icyo kintu kiramunga ku buryo harimo n'umuntu utinya kugira uwo abibwira, bitewe n'uko abavuga ati ubu arahita ancira urubanza. Kandi koko abantu dufite ikibazo, umuntu akubwira ikibazo afite cyamushengesha kugira ngo umukomeze ugahita umucira urubanza, akavuga ngo ngo ni akazi kanyu, ngo ubwo ni ibyo muba mubamo, ngo ubwo ni wowe uba ubyiyumvamo nyine, ngo ubwo ni byo uba ushaka. Tekereza ntabwo ari byo. Noneho ufata amazi yo gukaraba ukavangamo tungurusumu n'umunyu, atari ngombwa ko wabiraje hafi aho ngaho. Kwa kundi ugiye gukaraba wenda nka mu gitondo ukaba wabikora gutyo, cyangwa se nk'uku nguku hariho ukwezi kuzuye ukaba waraza ayo mazi hanze, wenda ari nko mu kirahure, noneho ukaza kuyavanga nayo gukaraba. Birafasha cyane pe, uyakaraba iminsi runaka. Noneho nka bya bindi ubona bino bintu by'icyangiro cyangwa se bino bintu umuntu ahuherwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, iyi mvange ngiye kubabwira ni nziza cyane. Gufata teyi ni tunaka karungu k'utwatsi kagufi kajya mu nyama, sinzi harimo n'abagashyira mu bindi byo kurya, ariko mu nyama uba wumva aribwo gafite icyanga, uba wumva aribwo harimo icyanga cyiza. Harimo n'abayinywa mu mazi, ariko kuko hari ibintu byinshi cyane ivura. Ntabwo iyi teyi ngufiya ifite aho ihuriye na romari, ni mu bwoko bumwe, kuko byose ni ibimera kandi ni ibirungo, ariko ntabwo bihuye pe, ntibingana, ntibisa. Abantu benshi barabyitiranya bitewe n'uko ujya no mu isoko ukababaza ngo ndashaka romari, bakakubwira ngo se ngo ni teyi ngufi ya ngo cyangwa ni teyi ndende. Ni ukuvuga ngo nabo benshi ntibazi kubitandukanya. Romari ni akarekare, ariyo rosemary mu Cyongereza. Hanyuma teyi nyine ni mu Gifaransa, ni ka timu mu Cyongereza. Nizere ko mwayumvise. None ufata ifu yayo, cyangwa waba udafite umwanya wo kujya kugura ifu yayo mu marimentasiyo, ugafata udufungo twa teyi, noneho
ukadufungura ukadukuraho akagozi ukatwanika mu nzu ntabwo ari byiza kubyanika hanze kuko uriya muhumuro uhita uvaho zuma vuba noneho warangiza hashira nk'iminsi itatu cyangwa ine uvungura ukumva turavunguka ukaba wadufata ukadusikira mu gasekuru ukadusekura noneho ukadukuramo agafu noneho iyo fubonye ukayishyira mu gacupa gapfundikirwa ugashyiramo nk'ibiyiko bibiri ushyiramo ibiyiko bibiri byayo n'ibiyiko bibiri by'ubuki ariko bw'umwimerere ntabwo ari ubuki waba ufite ibintu bavanga ntabwo hanyuma warangiza iyi mvange ukayipfundikira mu gacupa ugasengera uyu muti ugiye gukoresha erega no kwa muganga abantu tujya kwivuza nibyo ariko umuntu ukira mbere y'abandi ni umuntu wizera akavuga ati uyu muti ngiye kunywa siho nizera nizera Imana yonyine ko ari yo mudogiteri usumba byose ishobora gukorera n'iyi miti nkakira hari umurwayi ushobora gukira kubera ko yabwiwe neza kandi yavuriwe ahantu haciriritse agakira mbere y'uwavuriwe ahantu hakomeye ariko adafite abantu bamuhumuriza gukoresha umuti ni kimwe no kuba wahumurijwe na nyiri ukuwuguha ni ikindi cyane ko bino byo ni ibintu mugenda mukishakira nta muntu ubibaha hanyuma ugasengera uyu muti ukawutereka nk'ahantu ukamara iminsi irindwi ariko usengera buri munsi bya bintu bikuriho na bya cyangiro bahora bagusiga za masike bahora bakwambika uwo muti numara kuwukaraba ziveho amaraso ya Yesu aba ariyo wogamo hanyuma iminsi irindwi yishize ufata indi gahunda y'iminsi irindwi noneho iyi mvange ukajya uyivanga n'amazi yo gukaraba ubonye kuvanga n'amazi menshi yakwira umubiri byagorana ushobora gufata agakombe ugasuka amazi nko mu kabase ukavangamo wenda no kuri ya mvange noneho ukakaraba nko mu maso ugakaraba nko ku ntoki se mu ntoki se wenda ugakaraba no ku birenge aho ubona yakwirwa biba bihagije hanyuma ukayakaraba iminsi irindwi icyangiro kikagenda pe ukagira igikundiro niba hari n'ibyo wakoraga ubona bitari kugenda neza bitewe n'impamvu runaka bigenda bigufashwa n'ibintu bigiye bihinduka mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane Imana ibarinde.